Haleluya, haleluya, haleluya. Ndabaramukije nshuti bakundwa mu mwami wacu Yesu Kristo. Imana y'amahoro ibahe umugisha aho muri hose. Rero mbaramukije mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe, Yesu ahimbazwe. Umwami wacu Yesu akuzwe iteka. Ubaramutsa rero nta wundi ni Bibiane Manishimwe, mumaze kumumenyera umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Uwo ni wo murimo twese duhamagarirwa kugira ngo dushyire Yesu abataramumenya, kandi tubikore kuva i Yerusalemu, i Galilaya, i Samariya, ndetse no kugera ku mpera z'isi. Kandi Yesu yatubwiye yuko tuzaba turi kumwe nawe kugeza igihe isi izashirira. Yaratubwiye rero ngo nitugende duhindurira abantu kuba bigishwa bashimwa ba Yesu Kristo. Kandi yaravuze atwibutsa neza ngo muzaba abigishwa banjye nyakuri nimuguma mu ijambo ryanjye. Nta kindi rero dukwiye kugenda tubwira abantu usibye ijambo rya Kristo Yesu, ijambo rikiza, ijambo ribohora. Nta handi rero tuzarikura. Ibyanditswe byera turabifite, nibyo tugomba gushishikariza abantu gusoma, kuko nimo ukuri kuri ngo nimuguma mu ijambo ryanjye namwe muzamenya ukuri, kandi ukuri niko kuzababatura. Uwamenya ukuri rero arabaturwa rwose, ariko se utari wamenya ukuri yabaturwa ate? Utari wabwirizwa se nawe ngo yumve byagenda bite? Ni ngombwa rero gushyira abantu ubutumwa bwiza, tukabasomera ibyanditswe byera, tugasenga umwuka wera akabasobanurira birenze, hanyuma bagahindura icyerekezo, bakava mu bibi baba barimo bakajya mu nzira nziza iboneye. Rero nkomeje kubaha ikaze, ahangaha ni kuri Bibiane TV. Ni umuyobora Imana yemeye ko ushyirwaho kugira ngo uko intege zacu zaba zingana uko ariko kose tubwire abantu ubutumwa bwiza dufite aho bunyura ngo bubagereho. Nishimwe rero rikomeye cyane ntagereranywa aya mahirwe dufite, dukwiye kuyafatira na bigishoboka tukayabyaza umusaruro, kuko nta kintu tuzireguza. Buri wese afite uburyo bwo kuvuga ubutumwa kandi bukagera kure. Hashimwe Imana yo yatworohereje bigakunda. Imana ikomeze ishimwe cyane. Rero nje kugira ngo twongere tuganire ku ijambo ry'Imana, kuko tuzi ko ijambo ry'Imana ari wo muyobozi utayobya. Ijambo ry'Imana n'urumuri rumurikira abari mu mwijima bakabona umucyo. Umaze kubona umucyo rero, hehe no gusubira mu mwijima ukundi. Rero nifuje ko tuganira ku ingingo ivuga ngo va muri icyo kimodoka. Haleluya, va muri icyo kimodoka. Iri jambo ryanje ho kandi mpatirwa kuri baganiriza ngo nze mbabwire ngo muve muri icyo kimodoka mupakiwemo, mukaba mukicayemo, kandi nyamara ntimuzi ugitwaye ngo ninde, ntimuzi naho abaganisha. Nyamara nje kubabwira ngo nubwo mutabizi kirabajyana mu irimbukiro. Rero nihishurirwa nagize, namwe ndifuza kuribasangiza. Nabonye umugenzi agenda, mbona atangiye urugendo aragiye, agera rero aho agomba gufatira imodoka ye. Aho yajyaga ho niwe uhazi icyo akora. Nagiye kubona, mbona muri uko guhagarara ku muhanda ategereje imodoka, mbona imvura irahamunyagiriye, imvura itagira uko ingana, imvura nyinshi, imvura iteye ubwoba, imvura irimo inkuba, imvura irimo imirabyo, imvura y'amahindu, imivu hafi
kumutembana. Nta hantu rero ho kugama hari hahari. Mu gihe rero agitakaza ibyiringiro avuga ati iyi mvura irampitana, yagiye kubona abona haje ikimodoka. Ikimodoka kinini cyane ku buryo ntabasha kubibabwira, kandi cyari cyuzuyemo abagenzi. Yarakibonye rero ashimira Imana mu mutima, aravuga ati singipfuye, kuko yari yabuze aho yerekeza ngo abashe kugama ya mvura yari imuzengereje, ngo abashe kwikinga ya mahindu yari ari kumumenagura umutwe, ngo abashe kwikinga ya mivu yendaga kumutembana, ngo abashe kwikinga za nkuba zamukubitiraga hejuru afite ubwo abakozi iri bumuhitane, abashe kwikinga na ya mirabyo yarabyaga amaso agahuma. Hanyuma rero agiye kubona abona icyo kimodoka kiraje kiza rwose nk'umutabazi. Urumva rero yarishimye aranezerwa. Mu gihe atari yava muri ibyo byishimo byo kukibona, ubwacyo kiba kirahagaze, kirihagarika. Gihagaze rero wari ugitwaye rwose yafunguye ku buryo buri otomatike, umuryango urifungura. Umaze kwifungura, abagenzi bari bakirimo bahaye ikaze cyane, baha karibu nziza cyane wa mugenzi wari winjiye muri icyo kimodoka, bamubwira bati injira wugame, injira rwose, va mu hanze, hariya ni habi, ngwino winjire mu kimodoka wugame. Nawe rero yaranezerewe cyane, yinjira mu kimodoka arugama. Ariko atansiyo, yinjiye mu kimodoka arugama, ariko ntiyigeze arushya ababaza ati iki kimodoka kigiye. Ntiyarazi niba bahuje urugendo, ntiyarazi niba aho icyo kimodoka kijya nawe ariho agana. Ariko wibuka icyabimuteye, ni akababaro kenshi, yari yanyagiwe bikomeye, amahindu yamukubise adafite aho kugama, inkuba zamuhahamuye, imirabyo yamuhahamuye, mbese yari akeneye ubuhungiro pe. Ubuhungiro rero yagiye kubushakira hehe? Mu kimodoka cyari kije kimwizaniye nk'ikimufitiye impuhwe. Ntiyaruhije amenya ngo ninde ugitwaye, icyakora yinjiyemo asangamo abandi bagenzi ari nabo bamuhaye ikaze ryiza cyane. Abamubwiye bati cara ugubwe neza, hehe no kongera kunyagirwa ukundi. Yarishimye rero aranezerwa. Ariko mu gihe yari amaze kwicaramo atigeze arushya abaza niba ho icyo kimodoka kigiye nawe ariho agiye, ibyo ntigeze abitekereza. Icyo yapfaga ni uko yari avuye mu miraba, yari avuye mu nkuba, yari avuye mu mvura, yari avuye mu mivu yashaka kumutembana, mbese yari abonye ubwugamo, yari abonye ubuhungiro. Icyo kimodoka rero cyahise gikandagira umuriro rwose, kiramanuka cyane, kiramanuka, cyafashe inzira imanuka, cyerekeza inzira imanuka, gitangiye gukonkoboka. Rero nibwo wa mugenzi wari winjiyemo nyuma nyine yumvise ijwi ridasanzwe rimuhamagara ngo mwana wanjye, mwana wanjye, va muri icyo kimodoka. Nagira ngo mbibutse yuko ntabwo yashoboraga kukivamo anyuze mu muryango, kuko wari wakinze, yari shoferi kandi ntibari bigeze babonana. Nuko rero ntiyari afite n'uburenganzira bwo kumubwira ngo fungura mvemo. Oya, uwabaga kwinjiramo wese cyahitaga gifungwa, nta gusohoka byari byemewe. Ariko we ntiyabimenye. Noneho ijwi rimumerera nabi, gitangiye gucurama, gifashe inzira imanuka. Rya jwi rirarangurura, riramubwira riti mwana wanjye, simbuka, simbuka, gira vuba na bwangu, uve muri icyo kimodoka. Ese icyo kimodoka uzaho kikujyana hariho? Undatashwi rwose, ntago nzi iyo kinganisha. Icyo nzi cyo nagiyemo mpunga imvura, mpunga kunyagirwa, mpunga ziriya nkuba warebaga, niyo mpamvu nayinjiyemo ntaruhishe mbaza aho kinganisha. Ryajwe riramubwira riti rero nuko mwana wanjye, aho kigana ni habi, simbuka uvemo.
biki shoboka. Nuko ijwi araryumvishe abaza rero bagenzi be bari bamuhaye ikaze, arababaza ati mbese ijwi riri kumbwira ngo nsimbuke mve muri icyo kimodoka, mwebwe mwaba mwaryumvise? Baramubwira batashwi, twebwe iryo jwi ntaryo twigeze twumva. Ijwi rirakomeza riramuzengereza riti mwana wanjye humura, simbuka uve muri icyo kimodoka. Nawe akomeza abaza bagenzi bari kumwe ati na n'ubu nta kintu muri kumva? Baramubwira bati nta kintu twebwe turi kumva. Haleluya. Ntararenga aha, hari abantu baba batakibasha kumva ijwi ry'Imana, kubera yuko ijwi ry'Imana uko rikubwira ukarininira rigeraho rikigendera. Ijwi ry'Imana rirarangurura rikavuga, yewe rikakubwira ngo vaho ujya aha, yewe reka icyo ukora iki. Ijwi ry'Imana rikakubwira ukazageza igihe, kuko warisuzuguye igihe kirekire, riceceka ntiribe rikikubwira, ukaba utakibasha kuryumva. Hari abantu baba bageze kuri urwo rugero. Ariko uwo nguwo we, kuko yari akinjira muri icyo kimodoka nyuma kandi yinjiyemo kubera kaga yari arimo, yibwira yuko abonye ubuhungiro buzima, nyamara ubwo buhungiro ntabwo bwari bwo nyabwo. Niyo mpamvu rya jwi ryakomeje rimukurikirana rimureberera, ryo ryari rizaho agana ko atari heza, ko ataye umurongo, mu gihe we yari azi yuko ahari wenda icyo kimodoka kiri bumugeze iyo agiye. Mw'abantu mwe, tujye tugira amakenga, naho twaba dusumbirijwe bimeze gute, tujye tubanza tubaze niba koko tukiri mu nzira, niba inzira tugiye kunyuramo itari butuyobye, tujye tubanza tubaze. Uwo nguwo rero ntiyaruhije abaza, yisanga rero yagiye mu kimodoka kiri bumuyobye, kitazamugeza aho yari yaragambiriye kugera. Ubwo rero yakomeje kubabwira bagenzi bati nge rero ngiye gusimbuka. Baramubwira bati wa muntu we, urabona ufite ubwenge? Urasimbuka ute? Reba iki kimodoka uko kireshya. Reba uko abantu bakirimo bangana. Mbese ubundi twese turimo uraturuta? Ubundi se niba tugiye gupfa uzasigara kuri iyi si wenyine? None se ubundi urarokoka wenyine kuri aba bantu bose bacyuzuyemo, birakumarira iki? Baramubwira bati umva inama bamugiriye, ngo ni ugupfa no gupfa, emera tujye gupfana, kandi aho gupfa none wapfa ejo. Nagira ngo mbabaze musubize amaso inyuma murebe niba nta muntu wigeza kugira inama nk'izo mu buzima bwawe, yaba ari vuba cyangwa se kera, hanyuma umenye niba warayobejwe cyangwa se ugihagaze mu murongo. Reka dukomeze. Ubwo rero uwo mwana w'Imana wari wamaze kwinjijwa mu kimodoka, agira ngo ni impuhwe bamugiriye, kandi nyamara bagiye kumuroha Gehenomu bamuyobeje inzira yagombaga kumugeza imuhira, uko nguko niko yakomeje agira impungenge zo gusimbuka, abura yacira, mbese abura nayo yamira. Ariko rya jwi naryo ntago ryigeze rimureka. Aha ngaha navuga ngo ijambo ry'Imana niryo ritubwira ngo Imana ivuga rimwe ndetse kabiri naho umuntu atakumva. Nawe ugenzure urebe niba koko ijambo ry'Imana atari ukuri mu mibereho yawe. Urebe niba ritavuga rimwe ndetse kabiri naho utakumva, ishobora kuvuga ubwayo abantu ngo bashyizweyo bari kumariri yabo Imana ijye baganiriza. Hari n'uburyo inyura mu bakozi bayo bakakuburira ariko ntiwumve. Uyu munsi wa none rero nabibutsaga ko uwo mwana w'Imana nawe ryamubwiye rimwe rimubwira inshuro nyinshi
ariko gufata umwanzuro birananirana. Hari abantu benshi rero bumva ijwi ry'Imana bagafata ariko gufata umwanzuro bikababera ikibazo gikomeye, ariko bamaze kuburirwa. Umwana w'Imana rero wari wamaze kwinjira muri icyo kimodoka ntago yashimye gukomeza kugenda muri icyo kimodoka, kuko yarasuzumye asanga kuko atarakwiye kuba yakinjiyemo atarushye agira amakenga ngo abaze. Namwe mujye mugira amakenga y'ikintu cyose mugiye gukora, y'inzira zose mugiye kunyuramo, y'ibimodoka byose mwaba mugiye kwinjiramo. Mujye mubanza mumenye amakuru yizewe, mumenye iyo ibyo bimodoka bijya, mumenye iyo biva. Haleluya. Uwo mwana w'Imana rero yaje kwihangana, abaza rya jwi ryamuhamagaraga rimubwira ngo mwana wanjye, mwana wanjye, simbuka uve muri icyo kimodoka. Nuko rero arabaza ati, se ndagisimbukamo? Urabona ntari bupfe? Reba ukuntu kireshya, reba umuvuduko gifite, reba abandi bantu bose bacyuzuyemo bari kumbwira ko iryo jwi batari kuryumva. Ubundi se nitsimbuka? Urabona ntari bupfe? Nuko rya jwi riramubwira riti, mwana wanjye humura, ninjye ubikubwiye, simbuka, ntacyo uri bube. Nuko wa mwana w'Imana afata umwanzuro wo gusimbuka. Yasimbutse anyuze mu idirishya, kuko umuryango ntiwari ukibashije gukingurwa ngo asohoke. Hari hasigaye kwiyaranja agasimbuka. Ibaze nawe gusimbuka unyuze mu madirishya y'ikimodoka kingana umusozi, kiri kugenda hacuramye, kiri ku muvuduko muremure, ndetse n'abakicayemo ni benshi, wowe ugafata umwanzuro wo gusimbuka ngo basigemo. Bamuciye intege cyane bamubaza bati, se ubundi wowe uraturuta mu by'ukuri? Uraturuta? Urabona twese tugiye gupfa? Naho twapfa kandi emera tujye gupfana aho gupfa none wapfeje, kuko babonaga yuko nasimbuka akakivamo ari buhite apfa. Haleluya. Ariko nagira ngo mbabwire ko abantu bagize umuhati wo gupandura ikimodoka ntago bapfuye. Uyu munsi turacyariho, turahumeka. Nawe ndakwifuriza kugipandura, kuko iherezo ryacyo kizakujyana mwirimbukiro. Nuko rero wa mwana w'Imana yarasimbutse kuko yumva ijwi ry'uwamuhamagaraga, kuko ari uwo kwizerwa. Hanyuma aramubwira ati, nsezeranya uko ninsimbuka ntacyo ndi bubi. Uwavugaga aramubwira ati, ndagusezeranyije humura, simbuka, ninjye ukubwiye ntacyo uri bubi. Niko byagenze koko, yashize ubwoba. Dore ikintu kitwica ni ubwoba. Ubwoba butubuza no kumvira ijwi ry'Imana riduha magara. Ariko nagira ngo nkubwire ngo humura, Imana yacu ni Imana yo kwizerwa, ikizagikubwira cyose ujye ugikora. Ahasigaye urebe yuko itarinda ijambo ryayo. Uko rero niko yasimbutse, amaze gusimbuka koko yizera ijambo yabwiwe, kandi koko ntacyo yigeze aba. Ahubwo amaze kubona ko ntacyo abaye aranezerwa cyane. Ariko twibukiranye ko hanze imvura ntago yari yashizeyo, ariko uwamurebereraga yarebaga ingorane zo kunyagirwa n'imvura ntaho zihuriye no kujya gupfa urupfu rw'iteka muri Gehenomu, kubera icyo kimodoka aho cyabaganishaga abo bagenzi bo nyamara mbatabizi. Uko rero niko yarebye arareba, agikurikiza amaso areba umuvuduko kiriho, areba iyo kiganisha abantu, hanyuma kigera ahantu kumanga ahantu rwose cya kimodoka kigira gitya, abagenzi bose kibamena muri urwo rwobo, kibamena mu ahantu nyine batari buze gushobora kwivana, cyabataye mu rwobo batari bushobore kwivanamo. Babimenye rero impitagihe baravuga bati, ninde waturokora akatuvana aha hantu tugeze? Ariko byari byarangiye, nta washoboraga kubakiza, byari byarangiye, bari baburiwe banga
kumva. Nyamara wa wundi wumviye we yararokotse. Babandi bamusekaga, bamuhindura urw'amenyo, bati sura turutura turuta. Babandi bose cyabamenye ahantu habi batazashobora kwivana ubuzira herezo. None rero nshuti bene data bakundwa, ni mureke tujye twumvira ijwi ry'Imana. Naho twaba turi mu kaga kameze gate nka ya mvura nyine yanyagiye wa mugenzi, dukomeze twihangane. Nitubona ibije kutugirira impuhwe ngo bitwugamishe, tubanze tumenye iyo biva, tubanze tumenye n'iyo bijya, tubanze tumenye icyo kimodoka kije kutwugamisha mbese kiratujyana he. Haleluya. Tugira amakenga muri byose, kandi tubanze tubaze Imana tuyoboze inzira. Ijambo ry'Imana niryo rivuga ngo iyo nzira izitwa inzira yo kwera, abanduye imitima ntibazayigenderamo, kandi ngo abagenzi niyo baba baswa bate ntibazayoba iyo nzira. Umuntu rero utazayoba inzira ni wa wundi uhora abaza Umwuka Wera amuyoboza ati se nyuraha. Umwuka Wera akumva icyo amubwira akaba ari icyo akora, kuko n'ubundi ngo abayoborwa n'Umwuka w'Imana bose abo ni bo bana b'Imana. Haleluya, haleluya. Nicyo mbifuriza mwese. Reka rero dusome ijambo riri muri Yesaya ibice 55. Imana y'amahoro ikomeze ibanezererwe cyane. Yesaya ibice 55, hanyuma twihute tuhagere tusome twumve icyo ijambo ry'Imana ritubwira, kuko buriya kuvuga ibintu bidafite ijambo ry'Imana ribiherekeza ntago biba ari byiza. Ijambo ry'Imana ni ubuhanuzi butavangiye. Kuza nkababwira amagambo yanjye biragatsindwa. Reka mbasomere ijambo ry'Imana. Yesaya ibice 55, umurongo wa gatandatu tugeze ku wa karindwi cyangwa se wa munani. Haravuze ngo nimushaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa, nimumwambaze akiri bugufi. Dusubira inyuma kuri wa muntu wacu wuri yagajya guhungira mu kimodoka, nyamara agasanga icyo kimodoka ahantu kimujyana we nubwo atarahazi, ariko kiramujyana ahantu habi cyane atazabasha no kwikura. Nyamara ijwi ry'Uwiteka ryaraje rimusangamo, ndetse uwe kuko yari agifite umutima w'Imana muri we yabashije kumva ijwi. Ariko hari abandi ijwi ry'Imana rivuga ntibabashe kuryumva. Dusaba Imana kugira ngo byibura tubashe kumva ijwi ryayo riduhamagara. Byibura icyo nicyo cya mbere, kumva ijwi ry'Imana, hanyuma dusabe no kuryumvira. Hanyuma nitumara kuryumvira dukomeze dushikame ku byo twakoze, ku byo twahisemo, ku nzira twahisemo kunyuramo. Rero byari bigishoboka, hari igihe biba bigishoboka ko umuntu nubwo yayoba yagaruka, ko umuntu nubwo yakwinjira mu kimodoka kimujyana irimbukiro yagipandura agasubira hanze yacyo, nubwo haba hari imvura, nubwo haba hari imiraba myinshi, ariko umubabaro wayo ntago wagereranywa n'umubabaro abakomeje kugenda muri icyo kimodoka bazahura nawo iteka ryose. Hanyuma rero ngo nimushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa, nimumwambaze akiri bugufi. Kuko hari aho aba bagenzi bakomeje urugendo muri icyo kimodoka bageze batakambira Imana, Imana ntiyabumva, batakambira Imana ntiyaba igishoboye kubakiza. Kubera yuko ijambo riratubwiye ngo nimushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa, bivuze ko hari igihe tuzasha Uwiteka nidukomeza kwinangira bitagishobotse uko abonwa. Ngo nimumwambaze kandi akiri bugufi. Umunyabyaha nareke ingeso ze, ukiranirwa areke ibyo yibwira, agarukira Uwiteka nawe aramugirira ibambe, agarukira Imana yacu kuko izamubabarira rwose
he. Nuko rero Imana yacu izatubabarira, naho twaba twarageze kure izatubabarira, ariko hari igihe biba bigishoboka. Uyu munsi wa none marayika aracyateza amaboko, uyu munsi wa none imiyaga ine iracyafashwe kugira ngo ibiretse kurekurwa, marayika abanze ashyire ikimenyetso ku mbata y'Imana yacu. None imiyaga nimara kurekurwa utariho ikimenyetso cya marayika, uribwira yuko uzarokoka, uzatabaza Imana bitagishobotse. Uyu ni umunsi wawe ngo kugira ngo niwumve ijwi ntunangire umutima. Ijwi ry'Uwiteka riraguhamagara, ijwi rya Yesu riraguhamagara ngo yewe wowe wahabye, yewe wowe watakaye mu byaha, uri guhunga imbeho, uri guhunga imvura, ugahungira mu kimodoka utazi ugitwaye, utazi shoferi wacyo akuganisha. Uyu ni umunsi noneho wo gusubiza amaso inyuma ngo uvuge uti, mbese ubundi ndava he ndajya he? Niba bamaze kumenya rero no guhishurirwa ko aho uhagaze ari habi, vamo, humura, humura. Nubwo waba wari igihe gito, ariko uzagira ubugingo buhoraho. Ndabakunda rero, ni Bibiliya n'Imana ishimwe ukomeze kubaganiriza ijambo ry'Imana, kandi ijambo ry'Imana ni ukuri. Ntabwo ijambo ry'Imana rijya rimanukira ubusa. Ijambo riratubwiye hano muri Yesaya bice 55 umurongo wa 10 ngo nk'uko imvura na sheregi bimanuka bivuye mu ijuru, ntibisubireyo ahubwo bigatosa ubutaka, bukameza imbuto, bugatoshya n'ingundu, bugaha umubi by'imbuto, n'ushaka kurya bukamuha umutsima. Niko ijambo ryanjye riva mu kanwa kanjye rizamera, ntirizagaruka ubusa, ahubwo rizasohoza ibyo ashaka, rizashobora gukora icyo naritumye. Icyampa iri jambo mbaganirije ku bubasha bw'Uwiteka rikagira ibyo rihindura mu mitima yanyu, rikagira imbuto ryeza muri mwe, kandi uko ni ukuri, kuko Imana ibyivugiye ubwayo mu ijambo ryayo, ko nk'uko imvura na sherege bimanuka bitamanukira ubusa, ahubwo bitosa ubutaka bukera imbuto. Uko niko n'ijambo riturutse mu kanwa kayo rimera, ntago ryagenda ubusa, ahubwo risohoza ibyo nshaka. Niko Uwiteka avuga, rizashobora no gukora icyo naritumye. Njyewe rero nari intumwa, naho ubundi ijambo ni ry'Uwiteka. Uwumva icyo rimubwira ngo hunga, hunga, sohoka, va muri icyo kimodoka wagihungiyemo ibibazo by'iyi si, ujya mu businzi, ujya mu busambanyo, ujya mu bujura, ujya mu kuroga, ujya mu myuka mibi. Ariko uyu munsi wa none wahungaga imvura, wahungaga imiraba, wahungaga inkuba, wahungaga amahindu, ariko wagiye kugama ahatariho. Emero nyagirwe, iyi mvura irahita. Humura, nta mvura idahita. Nagira ngo mbibutse yuko umugenzi ajya kwinjira muri iki kimodoka rwose nta byiringiro yari afite by'uko imvura izahita. Ariko nagira ngo nkubwire, ibibazo waba urimo byose byatuma uva ku Uwiteka ugahungira mu kimodoka cya Satani, uyu munsi wa none nagira ngo nkubwire ngo humura, komera, Yesu ni we ugukomeje. Yesu reka kubera ubwugamo, Yesu reka kubera ubwihisho, aho guhungira mu kimodoka cy'igipirate cya Satani, hungira mu bwugamo bwa Yesu Kristo, hungira mu rutare Yesu Kristo. Iyo mvura ntuzongera kuyumva ukundi, haleluya. Hungira ahantu hanyaho muri Yesu, reka guhungira ubwayi mu kigunda, kuko bahungiye muri cya kimodoka bahunze imvura, ariko bagiye guhura n'umuriro w'Iteka, umuriro utazima, urupfu rw'Iteka.
uyu munsi rero dore Imana, dore ijambo ryayo riravuga ngo mu byahishuwe 3:20 ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga, niwumva ijwi ryanjye nzinjira iwawe nsangire nawe nganire nawe. Kandi aho Yesu yinjiye nawe umwinjiramo, iyo Yesu yakwinjiyemo nawe ukamwinjiramo, imiraba n'imvura ntibyongera kuguteragana kuko umufite, ubufite byose muri Yesu, nimwe ubutunzi bwose buri. Reka guhungira kubishashagirana ariko bitari zahabu, fata zahabu ya nyayo niyo Kristo, umufite abafite byose, ariko kumwinjiramo ni ukwihana no kwezwa. Ngiryo irembo ryo kwinjira muri Yesu, ngiyo password, ni ukuvuga ngo Yesu injiri wanjye nubwo ndi mubi, nubwo naba ndi umusinzi, nubwo naba ndi umusambanyi, nubwo naba ndi umurozi, nubwo naba nkora ibizira byose, nubwo naba ndi umwicanyi, nubwo naba ntukana, nubwo naba mbeshyera abandi, nubwo naba ndi umunyeshyari, nubwo ibyaha byose, Yesu iyo namuhaye karibi wanjye akaza arakikorera. Icyo nkora ni ukumumurikira byose. None rero muvandimwe nshuti yanjye wumvishira ijambo, kingura umutima wa Yesu arakomanga, ahagaze ku rugi arakomanga, wowe kingura. Mpora mbibabwira kandi nzahora mbibabwira, Yesu niwe udushaka, sitwe tumushaka. Uwari kudushaka nk'intama zazime ahagaze ku rugi arakomanga, aho kugira ngo tumukingurire turi guhunga ngo tugiye gushaka inzira za bugufi zimutugezaho. Nongere mbatangarize ngo nta nzira ya bugufi yindi hari iruta uko Yesu yaba ahagaze ku mutima wari gukomanga. Ibyahishuwe 3:20 ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga, niyihe nzira ya bugufi yindi yaruta kuba Yesu ahagaze ku muryango akomanga, kugira ngo umuhungiremo, kugira ngo akubere urutare, kugira ngo akubere umutaka, kugira ngo akubere igihome wikingamo imvura, wikingamo izuba. Reka kuyoba ngo ujye gushakira ubuhungiro muri kiriya kimodoka kiganira imbukiro gitwawe na Satani, gitwawe na Lusufero. Haleluya, haleluya, ikomeze kuwiteka, umushikamyeho umutima, uzaba amahoro n'ukuri. Ahari wenda iri jambo ryaba rigukozeho, ukaba wifuza kumbaza, kunsobanuza ubujyanama, indi nkunga yose wakenera kuvugana nanjye, nabyo ni ingenzi. Niba wumva hari ikibazo ushaka kumbaza, najya ngo rombahe nimero 0788544410. Imana y'amahoro ibaho umugisha. Wakwifuza ko dusengana, wakwifuza yuko twingingana Imana, wakwifuza yuko tuganira ijambo ry'Imana, ndahari ku bwanyu, kuko Yesu nicyo yaduhamagariye. Umwanya wose tuwufitiye umuntu wese wifuza kuva mu bibi akagana inzira nziza. Yesu nicyo yadutumye ngo mugende mu mahanga yose mubwirize ubutumwa bwiza, muhindure abantu mu mahanga yose kuba abigishwa banjye, nanjye ndi kumwe namwe kugeza igihe isi izashirira, kandi abazemera bose bazabatizwe. Haleluya. Bavuga butumwa bene data, nimwihutishe ubutumwa. Isi turayizinutswe, turifuza iwacu heza mu ijuru. Imiraba n'imiyaga bibaye byinshi, ariko ngo hahirwe uwihangana akageza imperuka, uwo niwe uzarokoka. Ndabakunda cyane. Yari Bibiane Manishimwe, nakagaruka. Ciao ciao.